Inshuti bakunzi mudukurikira kuri YouTube ya Paruwasi Paruwasi Saint Vincent Paroti Gikondo turabasuhuje kandi turabashimiye aho muri hose twizere ko mumeze neza twizere ko Pasika yabagendekeye neza aho muri hose tubashimiye ko uruhare runini mugaragariza umuyoboro wacu wa YouTube ya Paruwasi aho muduha ibitekerezo byiza kandi bitwubaka muri uyu mwanya rero tugiye kwinjira mu kiganiro cy'abajeni ku bajeni umujeni muri Kiliziya ndetse n'umujeni hanze ya Kiliziya muri kiganiro rero mugiye muri kumwe nanjye Joseph Rugero mu kiganiro ntago ndi genyine ndi kumwe n'abandi bajeni no batangiye batwibwira duhereye ku ruhande rw'ibumoso jeni turabakiriye mwatangiye mutwibwira badukwiye yego murakoze Joseph nkuko ubivuze rero nitwa Nsanzabaganwa Aime Silas nkaba ndi umujeni wa Paruwasi ya Gikondo by'umwihariko ndirimba muri korali ya Saint Cecile nkaba mbarizwa no muri komisiyo y'urubyiruko muri uryango wa regio ndetse no muri komisiyo y'itangazamakuru nkaba ndi umwanditsi nkaba nshinzwe na tekinike murakoze murakoze nanjye amazina ni Irene Nkuru nziza nkaba by'umwihariko nanjye mba muri korali ya Saint Vincent Paroti nkaba mba no muri komisiyo y'itangazamakuru hano kuri Paruwasi ya Gikondo murakoze cyane murakoze turabashimiye nkuko natangiye mbikomozaho rero tugiye kwinjira mu kiganiro umujeni muri Kiliziya umujeni hanze ya Kiliziya ese iyo tuvuze umujeni muri Kiliziya n'umujeni hanze ya Kiliziya batandukaniye he mwatangira mutwinjiza muri icyo kiganiro aho bataniye ese umujeni muri Kiliziya ataniye he n'umujeni hanze ya Kiliziya murakoze cyane ku kibazo cyiza umujeni wa Kiliziya sinzi uko mbitekereza ariko nsubiye inyuma ho gato hari ukuntu urubyiruko cyangwa abajeni kuva kera ukaba umuhereza ukabyiruka uri iruhande rwa Kiliziya rero ndakeka abakristo benshi urubyiruko rwinshi rwaciye muri izo nzira kujya muri ibyo byo guhereza cyane cyane mu makorali hanyuma iyo bakuze bashaka gukorera muri uwo mujyo wa Gikristo ariko bakura bitewe na situasiyo y'uko bakura n'ibyo babona hanze ugasanga wa mujeni ari muri Kiliziya ari umukristo agiye hanze nk'uko uri kutubwira nyine n'abo hanze urwo ni uruhande rumwe hari n'abandi rero ushobora gusanga barakuze wenda batarigeze bagera muri Kiliziya batarigeze bo batari abakristo rero abo bantu babiri ni abantu babiri batandukanye uko byumvikana murakoze umujeni muri Kiliziya ndetse umaze kutubwira ko hari aho biva inshingano abafite muri Kiliziya nko guhereza n'indi mirimo ya Kiliziya dusobanura ko n'uwo hanze nawe abatazi ushobora kuba tumenya ibyo muri Kiliziya mujeni Silas watubwira ku bajeni bo hanze ya Kiliziya se niyihe nyigisho nk'umujeni wo muri Kiliziya akwiye guha umujeni wo hanze amuyobora mu nzira z'ibikorwa bya Kiliziya murakoze natanga wenda urugero gato ngendeye ku byo mugenzi wanjye yarimo gusobanura ubundi akenshi umujeni wo mu Kiliziya mu izina ryumvikana ni umujeni w'umukristo n'ubundi umujeni wo hanze ya Kiliziya za ndangagaciro zituranga nk'abana b'abanyarwanda indangagaciro ziranga umusore muzima natandukaniro rihari cyane kuba yaba ari uwa Kiliziya no hanze ya Kiliziya ati kubera iki n'ubundi usanga akenshi imirimo myiza ikorerwa hanze ya Kiliziya Kiliziya nayo tuvuga ni ikoraniro ry'abakristo mu gusingiza Imana mu gusenga mu kwitagatifuza nabwo ni umuryango
iyo umuntu avuye gusenga akajya muri karitsi watashye abagiye mu muryango muri uwo muryango nabwo agomba kurangwa n'indangagaciro ziranga umusore wa nyawe izo ndangagaciro nizi n'ubunyangamugayo kwitwara neza muri societe discipline yatuvuga ngo ni ikinyabupfura ibyo byose rero mu kwitagatifuza usanga na ya mirimo yo hanze myiza ikorwa na wa mujene ubwo nti cyo kuvuga wenda wa mujene wakuriye hanze ya kiliziya turaza gusanga wenda wa musore wakuze adasenga ni tuza kuza kuvuga umusore nizo n'inkumi ziyumvemo urangwa na za ndangagaciro zitaboneye zo kudasenga cyangwa se kutumva ko nyagasani Yesu ari mu buzima bwe bwitandukaniro nge navuga umusore wamaje kumenya nyagasani uri mu muryango wa kiliziya arangwa na za ndangagaciro zo kumenya ko nyagasani yatashye muri we ubwo rero wawundi udasenga twavuze ngo uri hanze ya kiliziya ubwo indangagaciro z'ubukristo naza bayifitemo murakoze umaze kudusobanurira ku mu Kristo wo hanze umujene wo hanze ya kiliziya utubwiye ko ndetse ashobora kuba afite indangagaciro icyo gihe iyo ataye muri kiliziya ariko akaba afite indangagaciro nzima ashobora kuba yakitwa umujene mwiza ni ubuhe butumwa cyangwa se inama wamugira kugira umuzane muri kiliziya na ya myitwarire afite yo iri hanze myiza ayigaragarize no muri kiliziya nkuko Kristo ahanini ashaka ko tuba muri kiliziya kandi tukarangwa n'ibikorwa byiza ibyo bikorwa byiza ni gute wakurura umuntu w'umujeni aze muri kiliziya n'ibyo bikorwa byiza abikomerezeho murakoze Monsieur Joseph no kuvuga ngo ndaza kuza kwitwara mu bintu bibiri kugira ngo nuze neza icyo kibazo cyawe mbajije ni kibazo cyiza ijambo ry'Imana ravuga ngo roho nzima itura mu mubiri muzima no kuvuga ngo ushobora kuba uri hanze rwose byukora ni byiza biraboneye hanze muri societe ariko na mwanyu uha ngo usinyize n'Imana usange baba Kristo barahari ubwo icyo gihe nabigereranya nka kwa kundi umuntu ajya ku isoko akagura umwembe mwiza utaboze ariko utaryoshye mu imbere ubwo buryohe rero bwanya bwo kumva ko ubaye umusore muzima tubikura rero mu gusingiza Imana tubikura mu masengesho bikaba byiza kubaye nka rwa rubuto rwiza rugaragara inyuma ndetse n'imbere ruboneye nkongera nkuzuza mu ijambo ry'umukuru yavuze umukuru w'igihugu wacu Perezida Paul Kagame yaravuze ati urubyiruko nirwo mbaraga z'igihugu cyejo tuvuye turetse amateka y'ibihe byashize ukuntu urubyiruko rwari rwitwaye rwose urubyiruko nirwo rwagize uruhare runini rufashijwemo n'abakuru none urubyiruko nizo benshi bakora ibintu byihuse rero nimba uri umujene igihugu cyifuza ko uzavamo uzubaka igihugu ejo hazaza ugomba kuba ufitemo za ndangagaciro nyine nizihe ukunda igihugu no kugikorera utagira ubunebwe nago uzaba warabaswe n'ibyabwenge ngo umugire ngo uri umusore mwiza uboneye hoya no kuvuga ngo rero nimba uri umusore igihugu gitezemo amakiriro ejo hazaza ugomba kuba umeze nka rwa rubuto rugaragara neza inyuma n'imbere rumeze neza murakoze umujene Silasie udusobanure neza umujene wo hanze ya kiliziya ko hari ikintu abura uryohe yataje muri kizanga singiza Imana asenge Imana yamuhanze imuha n'ubwo bushobozi atwinjijemo neza ko umujene ari inyuma y'uburyohe ese nawe nkwibarize Irene buriya umujene nkuwo uri hanze ari abajeni babaswe n'ibyo biyobyabwenge mu gihe cyo gusenga nk'uko bivuze bafite umwanya ariko bari hanze hari ibindi byabatwaye undi mwanya bakabura undi wo gusenga abo bo nta mwabaho ubuhe butumwa bwo kugira ngo babashe kumva bwa buryohe bwo buri aho batazi bakumva uburyohe bwo hanze ariko ntibamenye ubwo muri kiliziya yego urakoze cyane Joseph
wenda tukiri kuri iyo ngingo neza hari mu minsi yashize hari ahantu nagiye kugira ngo hamfashe kumenya igenero ryanjye ariko nguhayeho gatoya uko nabikekaga nuko nabitekerezaga numvaga ngiye kugenda ngo bambwire wenda ati akazi kawe ni wenda ubuganga numvaga nyine ngiye kubona umurimo na iki cyari kiri mu mutwe ariko nasanze ibintu by'igeno ntago ari kuri ya party y'imirimo umuntu akora cyangwa iki ahubwo ni icyuma ari societe kuko mu bintu byose imana yashyizeho n'icyo kugeneye ku isi ni ukugira ngo kigire abandi akamaro b'urugero ugira ute rero urwo rubyiruko ikintu navuga ku rubyiruko ruri muri ibyo byose ubundi akenshi babijyamo bavuga ngo niho bahugiye ntacyo bafite bakora n'abantu ba blaming cyangwa bashyiraho ikibazo bavuga ati ok ni imirimo yarabuze iki abc ariko ntabwo mbona ko ari rwo ruhare runini kuri ntabwo ariyo mpamvu ntabwo ariyo mpamvu ahubwo ni bya bintu bito bibaryohera baba ni ambiance baba bari muri ambiance niba ibyobyabwenge harimo izo nzoga itabi ibyo ni ibintu umuntu afata kugira ngo ase nk'aho yishimye cyangwa agire ibindi ngo yirengagiza ariko nubwo byirengagiza nyuma nta naho biba byagiye rero urubyiruko rubijyamo rukumva ko ari bwo buzima rukumva ko baje ku isi ari ukurya no kunywa no gusinda gusa ariko burya iyo utuje nkatwe abajene tubarizwa mu bakristo iyo umenye inzira uri umukristo usenga ugira ute usaba imana ikwereka inzira ikwereka umuhamagaro nibwo ugenda wisobanukirwa ariko iyo wagiye muri biriya nabyita gutambikira hariya rero abajene batambikiriye ariko nanone soza wenda natwa n'umunyana munini hari ikintu twirengagiza hari abajene bashobora kuba batagirwa inama wenda n'ababyeyi bari ukuntu babarekuye bageze gute hari n'abandi bagirirwa inama bakanangira ariko icyo twavuga nk'uko turi hano turashaka kuba uwo muyoboro mwiza wabyo kugira ngo rwose bumve ko hose imana ibahamagara kandi byose bishoboka byose babiciyemo bamenye igeno ryabo bakurikire inzira nzima bave muri ibyo bintu bibahuza kuko wenda hari babuze bagiramo inama bagira gute rwose murakoze urakoze cyane ukomoje ko ari cyo ukomojeho ku muryango nk'ababyeyi ahanini ubwo twavuga ko bikomoka ku mirerere ku burezi byose birakonta ariko ntabwo bikomoka cyane ariko birahura nkubwira ukuntu bihura niba ngenderwa neza wenda wowe cyangwa se rasa n'aka afite ukatarirwa neza none njye nanjye nkazabona n'ababana batarirwa neza kuko ari mwebwe mbona turi mu kigero kimwe nshobora kuzana mbakurikira muri iyo nzira ntabwo nyine byose biba bigenda bifite aho bituruka ariko burya hari abanyarwanda bajya gukunda kuvuga ijambo ryo kwivukira nubwo wenda bidakunda cyane ariko nanone burya ntabwo twakwirengagiza n'ingo ziba zitameze neza ugasanga n'umwana avuyemo akaza nawe akakora ibintu bizima ukabona ahinduye ibintu ariko ikintu cya mbere ashishikariza urubyiruko ni kwiyumvamo uwo mwuka wo gutuza bakamenya igikwiye bakibaza impamvu bari ku isi bakibaza ese ni igiti imana yaje itereka hariya ni iki bakabitekerezaho bakamenya ko n'abo babyeyi bose bagenda bafite inkomoko ari uruhererekane ibyo rero iyo ubyumvise ukagera ku gisekuru utabasha gukurura nibwo uzabona ko imana iriho kandi uriho kubw'impamvu rwose ubwo urubyiruko ruzima n'ababyeyi bazima na leta byose bishyizemo uruhare n'abakristu ibintu byagenda neza mu buryo bumwe cyangwa ubundi cyambe nuko urubyiruko ari ijambo Silas yavuze ryiza rya discipline iyo ufite discipline ubundi ubasha kumva rero ni ukumvira baragiye umuntu akugira inama ntunazumvire ntugire gute ariko urubyiruko rugize discipline rukumva ibyo abantu bakuru bababwira mu nzira nzima niyo utahinduka uno munsi ugahinduka ejo byaba biri beta ibintu bikagenda bigenda ku murongo neza cyane urakoze Irene ku bisobanuro byiza uduhaye aho ukomoje ku muryango ndetse numvise uvugaho na leta ho gake ko n'igihugu cyacu gifite uburyo kitureramo aho twiga disipuline mu mashuri ndetse uvuga no ko umwana ku giti cye akagomba nawe ko iyo yumviye
leta yamategeko ya leta ya discipline dutozwa mu mashuri akumvira na discipline dutozwa mu rugo mu muryango dukomoka ndumva ko uwo mwana akura neza azamushye no mu ya discipline ya kiriziya tukiraho rero mu genesirasi nkomoje kuri icyo kibazo ariko mbanze nshimire ababyeyi barera neza ndetse n'igihugu cyacu aho dutorezwa discipline mu mashuri bane bashimiye tukiraho sirasi ni gute hari abajeni bari hanze batita ku byakiriziya habe na gato nibibafateho ariko nanone nibite no ku bya leta nta muganda ajyamo nta namazi ajyamo nta kintu cya leta yiziye nta kintu cya kiriziya yiziye uwo muntu kandi tuzi ko imbaraga z'abajeni ari zo mbaraga z'igihugu cyacu imbaraga z'umujeni nizo mbaraga za kiriziya nizo mbaraga z'umuryango avukamo agomba guteza imbere igihugu agateza imbere kiriziya agateza umuryango wiwe avukamo ndetse nawe ubwiwe akiteza imbere none uwo muntu aho hose na hamwe afasheho abo bantu nabo wagira icyo ubadusangizaho inama wababwira ndetse n'icyo wababurira n'abagifite iyo myumvire hari abagifite imyumvire ariko batarandura cyane abo bantu wagira icyo bavugaho wabavugaho iki urakoze burya kwiga cyangwa se kwigisha no guhozaho kuko mu ngeri zose habamo abeza n'ababi kandi uko tubaho muri iyi si nuko duteye buri wese wamungani agira igeno rye sibyo kuko dukurikiye mu bitabo bitagatifu bose abumvishe ijambo ry'Imana siko bari kurikiza ariko biryohera kandi bikaba na byiza cyane ku wakoze iki ku ari kurikije ni ukuvuga ngo rero nibyo twangiye twanatangiriyeho dutangiye kino kiganiro cyiza wateguye uyu munsi ni ukuvuga ngo kugira ngo ube umunyarwanda wuzuye kugira ngo ube umukristo wuzuye ugomba kugira indangagaciro zose ziranga wenda mu ndimi z'amahanga kuvuga ngo generation buri generation igira ibyayo ariko tekereza aho uri uri umusore habaye umuganda ni wawugiyemo habaye icyo twita ni umuganda kuri paruwasi ako akenshi tukunda kuvuga ngo ni isuku hazakorwa isuku kuri paruwasi ni wagiye gukora isuku kuri paruwasi kandi bavuze ngo ni abajene bose umujene udukurikiye uyu munsi nimba wumva ushaka kuba uri umusore wizihiye igihugu na nyagasani gerageza wishaka imbaraga zo gukora ufite izo mbaraga kuko hari abakecuru tubona bazinduka akaza mu misa mu gitondo akaza akanakoropa ya kiriziya wewe waryamye basi ni wanagiye no muri siporo uvuye ngo hari icyo wagaruriye umubiri n'imbaraga sibyo kuko na siporo ni nziza ku mubiri w'umuntu nimba wumva rero ushaka kubaho uri umusore mwiza wizihiye nyagasani kandi wizihiye n'igihugu sibyo gerageza ube umuntu ubahiriza indangagaciro nimba ari ku muganda wisigara uryamye nimba bavuze ngo abajeni ba paruwasi ya Gikondo kuko niyo paruwasi akenshi mbamo nubwo n'umuzindi paruwasi ngerageza kujya gusengeramo sibyo gerageza ubahiriza indangagaciro ziranga umukristo wa nyawe w'urubyiruko nuzabiba umukristo ku cyumweru gusa ese nimba usenga ku cyumweru gusa ukaba nta muryango wa kisoka katolika ubamo ukabuzi ko uza gusenga ku cyumweru hari akantu mukayenza kuza kuvuga kanasekeje akurikana nakavuge wenda nubwo unatura tuvuge wenda ngo muri rya turo uzatura bazaguramo wenda ya sabune izakoropa kiriziya ibyo byose ntabwo ubikora uraryamye mu rugo ngaho nawe isuzume wihe igisubizo cya nyacyo ukwiriye kuko urumva nawe ubwawe si ukoropa ni ukora umuganda igihugu gifite ibyo kitugezaho byinshi kitanga muri iyo misoro igihugu dutanga nk'abaturage igihugu kikabona ko kimwe bigomba gukorwamo ese gerageza mu mbaraga nyagasani yaguhaye basi nawe witagatifurize basi gufasha igihugu cyangwa gufasha na kiriziya kuko kiriziya iri mu gihugu iyo ukoreye kiriziya uba ukoreye igihugu iyo ukoreye igihugu uba ukoreye kiriziya ntabwo mvuga ku bakristu bakiza gatolika gusa
namwe mwese mukurikira uno muyoboro wa YouTube Paruwasi Gikondo Paruwasi Vincent Paroti Gikondo uba murindi dini igerageza kugira indangagaciro ziranga umukristo witorero barizwamo cyangwa se w'idini ubamo murakoze urakoze cyane harakantu uvuze kajyanye no kwituro ituro muri abakristo mudukurikiye murabizi turi mu gihe cya Pasika kandi mu mategeko yakirize habamo uragitura ku munsi igihe mu gihe cya Pasika ituro yakiriza mu gihe cya Pasika yego mboneraho dushimiye abakristo bagejeje icyo gikorwa ndetse cyane cyane by'umwihariko ku rubyiruko urubyiruko arabajeni bajya bitabira ndetse bakazirikana iryo turo rya Pasika hariho n'abandi babirekera TV wenda nkungane ho gatoya nabwo iri turo rya Pasika ni turo rya Kiliziya ariko mu gihe cyiza cyanya cyo kwitagatifuza uritanga mu gihe cyanyacyo yego murakoze mu gihe cya Pasika yego dushimiye abajeni cyane bazirikana uwo mugenzo mwiza iryo tegeko ryiza rya Kiliziya ryo gutanga ituro rya Kiliziya mu gihe cya Pasika dushimiye abakristo muri rusange bakuze bakurikiza izo nshingano za Kiliziya turabashimiye ku gikorwa cyiza mukora tukiri ku ituro ndetse no muri rusange hari abajeni benshi urubyiruko rwinshi rwabaswe ni biyobyabwenge kunywa si cyaha ariko nanone no kurenza no kunywa mu gihe kitari cyo ako tunibuke ko na ministri bungu buturi mu gihugu cyiza kitushishikariza kubaha n'amategeko turi mu gihe cyatunwerese ni tunwerese yego bwa ibyiza burya ngo wanywa amazi menshi kara gacupa kabona karese burya ngo byaba byiza cyane kurushaho yego urakoze cyane tunwerese aho uri hose umujeni anywe tunwerese hari abajeni rero batacyubahiriza iyo gahunda nk'uko wari uyivuze ugasanga rimwe na rimwe muri bya bikorwa bya Kiliziya aho wakomoje ubivuga mu gihe cya misa mu gihe cyo yagakwiye kujya mu gihe cya weekend yaruhutse aho kugira ngo abe yashyikirana n'Imana cya gihe cya misa za misa ziba ku cyumweru ari mu ikabari ari mu ikabari ndetse bamwe na bamwe nkomojo hari n'imvugo zadutse mu rubyiruko mu bajeni zidakuye kuba nziza ku mujeni wo muri Kiliziya ahamye baba barihebye basaba bavuga nta myaka ijana za mvugo nta gikwe ese ndagira nkomoreza kuri aho kantu nta gikwe birakuye ku mujeni wo muri Kiliziya ese birakwiye wo muri Kiliziya nimba bidakuye wo hanze birakwiye murakoze icyo wenda nabivugaho si byinshi cyane ariko ndagerageza kugusha ku ngingo ni ukuvuga ngo nimba uvukiye mu muryango uri umwana w'umuryango nawe nimba uba mu kabari nawe uri umwana w'akabari ntabwo natinya kubivuga gutyo none se yego nibyo akenshi ikintu kinatangaje muri iminsi abajene usanga benshi duta ku bukene na ya make tubonye aho kugira ngo tuyatekerereze umaze iminsi ibiri utarya ugiye hehe ugiye mu kabari ariko nako kabari kagiye mu nda ko nyagasani Yesu burya njya mbona iyo yagutoye cyangwa se yagushatse naho atagukura twumva benshi batanga ubuhamya ko nyagasani yabakuye mu bata bari barabazwe nabwo sibyo ariko witegereza ko nawe ujya kuba umwana wa kabari oya hari cyiza gihari ako hari nibibi bihari icyo gihe rero wowe nk'umuntu uhitiramo uhitiramo ibyiza kuko hari ujya mu kabari agiye kugira ngo agire aganire n'abandi ahasanze hari ugiye mu kabari kugira ngo wamunganye yice urwagasi rw'icyaka sibyo ariko nk'ayo w'umujene udafite akazi sibyo waje gusura tonto wawe ufite amafaranga runaka agwa amafaranga ati umubwira ngo nayo kugura imyenda uragiye kimwe cy'akabari kimariye hehe mukabari yego kunywa simbikubujije ariko mbere yuko utera umuryango utera intambwe uyu winjira mu kabari gerageza utere intambwe umutima uganaye ibitekerezo uvuge koko ibingibi byari bikwiriye bashuti bacu badukurikira abacuruza utubari ntago turi gusenya utubari oya ni nayo mpamvu muri kiriya kintu twatuvuze cy'ituro warumbajijeho ni ukuvuga ngo gutura sitegeko ariko gutura ni byiza tubona ibikorwa remezo byinshi bikorwa sibyo ibi bivamo muri amafaranga dutura sibyo ejo padiri mukuru najya kugura irange
ntago uzamenya ngo irangi baguze ryavuyemo ya mafaranga ariko nimba utura uzirikana ko basi nawe ya kiliziya nziza wicayemo hahandiye ugenda ibatiri tava wabigizemo iki wabigizemo hari nk'umukristo rero naho ngaho hose bigenda bihurira bihurira muri kwa kuzuzanya kuba nimba hari cyo wifuza umubiri ugusabye gikore nacyo bitwaye sibyo ariko bijyanye n'indagaciro zawe z'ubunyarwanda z'ubunyangamugayo kandi zijyanye n'indagaciro zaki za gikristo kuko hari abo tubona banakomeye benshi barara mu tubari si n'urubyiruko gusa hari abapapa hari abamama harumva ariko bikurikije n'indangagaciro z'umunyarwanda ntago bikwiye ntago bikwiye rwose yego murakoze urakoze cyane ku bisobanuro byiza uduhaye kandi byubaka abakristo bose abajeni bose bari kudukurikira tukiraho mu byanditswe bitagatifu mu gitabo cy'intangiriro aho dusanga ati umugabo azasiga se na nyina cyangwa se umusore azasiga se na nyina yegukire umugore we yego turaho ngaho turi ku bajeni ariko tugiye ku kintu kijyanye n'ishyingirwa ku bajeni hari abajeni benshi dusanga ntago turi kuvuga abo muri kiliziya gusa n'abo hanze turi kubakomozaho bishingira barishingiye ababyeyi ntacyo babiziho ubwo ibitazwi n'ababyeyi ngo n'inshuti nizabimenya yego ubwo kiliziya yo nta n'akantu yamenyaho ndetse na leta kuko turabizi tugira amategeko hari ugusezerana muri leta no gusezerana muri mu idini yego ubu ni ukuvuga ngo ntasezeranye muri leta ntasezeranye no muri kiliziya yego abo bantu ahanini wabagira iyihe nama cyangwa se ahanini bikomoka ko biva muri twe b'abajeni ni iki wabivuga nk'uko ubivuze gushyingirwa cyangwa se gushaka kw'aba bana ni umuhamagaro ni umwe mu mihamagaro kuba ari umuhamagaro rero akenshi n'abadukurikira hari mu bitekerezo wenda bazakomeza gutanga nge mu buryo nge mbyumvamo nimba ari umuhamagaro ngewe ntabwo wa munzu ajya kumubureminga kuko akenshi icyo ngewe mbere yuko njya gusobanura ibyo ngibyo reka nsabe leta nsabe na kiliziya nk'umubyeyi bose n'ababyeyi bose batsinda mu izamu rimwe kuko ibyo icyo baharanira nta kindi ni ukubona umuryango wizihiye igihugu ukizihira na kiliziya umujene agize atya ahuye n'umukobwa mugenzi we barashimanye barabanye nta cyaha kirimo ariko nibagerageze basubize amaso inyuma barebe igikwiriye cya nyacyo ni ikihe barifuza kugira umuryango nibyo umuryango wa mbere na mbere hari umusore hakomoka n'umukobwa harahakomoka hari kwegera stepu yo kwegera inzego z'ubuyobozi birenze inzego z'ubuyobozi hari ukwegera abayobozi b'amadini n'amatorero tuba tubarizwamo ni ukuvuga ngo wa mujene wa mu kinyarwanda cyiza babyita ngo ni uguterura hari impamvu z'amateka zisigaye zituma abasore mu kigero runaka basigaye bashaka batagiye muri ibyo bice bya mbere byo gushyingirwa ni ukuvuga ngo hari ukuba umusore adafite ubushobozi we akumvikana n'uwo bagiye kubana bakabyemeranaho hari ukuba ubwabo bahuye nabwo binatunguranye niba abantu uzasanga ejo babanye icyumweru kimwe babanye ibyumweru bibiri bikagenda bite bagatandukana icyo nsaba rero leta na kiliziya ni ibiki ni ukudafata wa muryango ngo bawutererane mu gihe babashe kumenya ya makuru cyangwa se wowe mujene uri inshuti n'aba bandi gerageza ubegere ubagire inama kiliziya nk'umubyeyi leta nk'umubyeyi nigerageze ishyireho ikintu twakumva twakwita nk'aho ari ikintu cyoroheje gifasha ya miryango yabanye mu buryo wenda twavuga ngo butemewe kuko nimba ari ubushomeri buriho nimba ku murenge hari amafaranga basaba nibagerageze wenda uwo muryango nimba utishoboye mu buryo bufatika sibyo
tuzi ko leta igishyiraho gusezerana muri rusange hari umva b'umusore muteye isoni akavuga ati nzajya gusezerana muri rusange umwambaro nawe umfite iki ubushobozi ko ntabwo leta umubyeyi nigerageze ikinkoni zamba irebe uburyo itangira kwegera mu nzego zo hasi guhera kuri ba mutwara sibo mu midugudu kugera mu tugari hazemo uburyo bwo kuganiriza ya miryango ibana mu buryo butemewe ariko wende bakiri kuri yego nimunkufashije ntago ari kintu ntemereje nakwijana ntago nemera ko cyambere ari ubushobozi burya kuko kuko gusezerana mbere y'amategeko ntago byishyuzwa ntago navuze ko ari impamvu zo kuba batishyuza cyangwa se ari uko ari impamvu y'ubushobozi ni ukuvuga ngo kubanza kwitinya no gusobanukirwa ingingo yabafasha ikintu cyose ntabwo nza kuza kukibarira mu bushobozi kuko hari abo twumva kiriziya ifasha isezeranya muri chapelle ikabasezeranya kandi n'amafaranga batanze kubwo kubana kwabo bifuje sibyo yabwiye ati oke mba mwabanye mwihuze mwige mugarukira imana padiri arabasezeranya kandi abasezeranya n'amafaranga yabatse ni ukuvuga ngo n'amadini n'amatorero hari amadini menshi cyangwa se n'amatorero aca abana babo kubera ko babanye abanyine bataje ngo basezerane ari umusore n'umukobwa ugasanga barabaciye amadini n'amatorero nashyireho initiative cyangwa se nashyireho uburyo bufasha bubungabunga b'abana babo kuko akenshi nimba njye ndi umusore inkahora n'umukobwa tugakundana umukobwa akambwe ko nta bushobozi afite akenshi bikunda kugenda ku kintu twita inkwano cyaba inkwano yabaye ikibazo mu miryango myinshi urambwira nk'uyu munsi twese turi abasore bamwe muri twe dufite akazi cyangwa se n'akazi tuba tunafite cyangwa se n'imikorere tugira nta gusa amafaranga menshi anahagije urambwiye ngo we nk'umukobwa ndaza kugukwa miliyoni ebyiri miliyoni imwe ukibaza amafaranga nzakora he nubwo nakora imyaka ibiri nzakora mfite igihunga mvuga ati wa mukobwa ejo arancika wa mukobwa ejo aragenda sibyo imiryango niyongere yubake ubumwe n'urukundo vuge umwana ntabwo ari ikiguzi umubyeyi ufite ubushobozi fasha umwana sibyo bavandimwe musengana tubana mu makorali tubana he mu miryango ya Kiliziya Gatolika mufashe urwo rubyiruko muruganirize rumva murubungabunge kuko niba bo umuryango mwiza uzaba nyine umuryango wuzihe igihugu wuzihe na Nyagasani wa muryango wigishijwe ukabana mu buryo bwiza uzaba ufite n'indangagaciro igihugu nago kizarwana na za ntambara z'abarara barwana wa mungani ngo barara barwana ngo bwacya zikazima nuko njye mbyumva murakoze yego urakoze cyane duhaye ariko tutarava kuri iyo topic nyenda ndumva ari ikintu narenzaho ni iki ngiki nabwo umuntu arerewe mu muryango katolika cyangwa uko ufite indangagaciro z'igihugu nkuko twahoze tubivuga kuva kare ntabwo akwiriye gukora iryo kosa kuko ndaguha ingero ebyiri iya mbere muri mu bakristo cyangwa n'abandi bose basenga mu mategeko y'Imana abantu babana batarageze imbere y'Imana bataraciye muri izo process imbere y'Imana ni icyaha arimo ntago nabura kuganira wenda mu byo uri kuvuga ariko reka umbwire ko hari imiryango imwe nusereka nkubaze abatarasobanukirwa ibya leta na politike cyangwa se n'ibya religion twita gusenga urambwira ko basogokuru bacu ni imiryango bwabo barahuranaga bakavuga ati abana turabashyingiye sibyo imiryango ikanywana sibyo ikaba inshuti bahujwe na rwa rugo rushyashya bashinze ariko uyu munsi ibintu byose byaje mu bucuruzi urambwira umwana aratekereje sari iri hanze angaha n'amafaranga imodoka n'amafaranga akavuga ati amafaranga ngiyewe ndayakura he ko umwana w'umukobwa tuko dukundana ko umwana w'umusore dukundana tubigenze dute bakitiremo kubana ariko none ukagira n'igihunga cyo kuvuga ngo nitubana mu buryo bw'amategeko n'amategeko araturengeye ariko muri kiliziya tubana tutujuje isezerano ko tutashyingiwe imbere kuri altare sibyo numva ko rero ubwo buryo bwose bushoboka kiliziya nk'umubyeyi keka wenda niba ari wenda tumwe urubyiruko twitinya tugafata initiative yo kubana wenda tutabaje no gusobanuza ariko nibyigishwe sibyo mu miryango tubamo ya Kiliziya Gatolika abihaye imana baze batwegere abakategiste baze batwegere batubwire ngo burya rero nubwo mwitinya mwabasore mwe burya kiliziya ifite imiryango runaka myinshi ifitemo uburyo bwinshi nyuzamo kugira ngo mwige rya sezerano ryanyu ryo gushyingirwa sibyo naho nkuko twabitangiye umusore mwiza muri kiliziya hanze ya kiliziya akaba ari wa wundi umeze kwa kundi azavuga ngo n'ubundi ndangagaciro nifitemo ngo twibanire
hanze ngahara amageto menshi abana bakubwa bararamo ejo ukabasanga bari wabo mu bipango bizacika gute se bizacika kwira ko bahawo makuru kandi bigishijwe nubwo higishwa benshi hakumva bake ako muri aba bake bazaba urugero rugwiza rwa babandi nyamura koze ndumva muvandimwe yakomeza rakoze cyane sirasa rakoze nubwo nari nyikomeza wenda ndi gugenda ngereranya izo mpande zombi ariko buriya nta nabitinzeho ngiye aho ubuke nabwira urugo rubyiruko rumeze gutyo icyo nababwira ni niba bafashe iyo initiative yo kubana kandi bakanga gukora ibyo byose ngo kubera ubushobozi bibuke ko bazabyara umwana ukeneye kurerwa uzakenera ibintu niyo mpamvu amugani wawe banashwana bamwe bashwana kubera nyine ubushobozi bwo kurera umwana bwabuze akajya kurushira kurushya iyo miryango yabo rero umurubyiruko aho ruri hariho hose nagiye kubitinda aho nagiye kuba braminga batekereze kabiri niba ujyanye umuntu mu rugo utekereza ko hari n'undi muntu muzunguka urwo rubuto ruzaza kandi ruzaza rukonsoma amafaranga menshi no kurusha ibyo byose mwanze gukora none ubukaza nta n'umuntu rubashyigikiye ko nta muntu mwabyeretse rero urubyiruko ngiye cyane ababwira ahubwo batekereze kabiri niba ari urukundo arigiye umuntu akubwira ati kuki udakora iki ngo icyambere ni urukundo urukundo niba icyambere ari urukundo rwerekane mutwereke urwo rukundo kuko hari ijambo ryiza nago nari igihe kinini gishize ndimenye kwa kundi bava ngo you and I hari ibihugu bitavuga you and I ahubwo bivuga I and I njyewe muri njyewe icyo kintu cyo gisobanuye ni ukwibonanamo niba uko nikunze ariko ngomba gukunda mugenzi wanjye ako gaciro urubyiruko rukamenya ko n'undi uzabavukamo hagati azaza ari uw'agaciro no mu muryango nyarwanda w'iwabo w'abakristo byose step by step urubyiruko rwose turarugira inama natwe turubyiruko ntiturashaka ni iki niho tugana ariko byibuze bamenye ko hari imaji itari nziza igomba gucika cyane ko twabikomeje n'urubyiruko turi kubwira hari n'imico mibi itari myiza iri kuza niba ari ukugabanya urubyaro ku isi ntumbaze abantu bakabana nyine bafite ibyo bahuriyeho bahuje nabyo urubyiruko rw'u Rwanda ngenda bivugira hano kuri uno muyoboro ku giti cyanjye ibyo bintu babireke ntabwo ibyo bintu Imana ibyishimira n'abantu muri rusange no gutera agahinda abo babyeyi babo si ugushaka umuhungu mugenzi wawe nta kana kazaba ubuze bimaze iki umukobwa mugenzi wawe babe pay attention ibigurukana n'ibiguruka ahubwo nibumve icyo Imana ibabwira nibumve icyo umuryango wabo babwira nibumve nibatega amatwi nibarebe ibyiza kurusha izo nzira zose ndumva ari ikintu navuga murakoze cyane murakoze cyane tugana ku musozo na duhaye ikiganiro cyiza ariko haraho mwakomojo ngira ngo ni mwembi ukijyanye n'umuhamagaro ngira ngo sirasi yakomoje ku muhamagaro nawe ukomoje ko umukiri abasore se nta muhamagaro mwe muhagaze mute mu muhamagaro uyu urakoze cyane wenda ku bijyanye n'umuhamagaro nkuko nakubwiye ubundi umuhamagaro kugira ngo uvumbure buri gihe bisaba discipline no kuba nyine witonda ufite icyo kinyabupfura kuko ari ikintu nashatse kugarukaho karimbura naho nyihera ubundi hari ukuntu urubyiruko nyine bavuga ngo abantu ntibabahe imirimo abantu bakuru n'iki ariko mbere na bremingaga abantu bakuru mvuga ati se kuki umwana niba afite kategori utamuha imodoka niba ufite ubundi bumenyi utagira gute ariko nsanga nabo bafite ikibazo cy'uko batizera urwo rubyiruko bitewe n'ibintu bazi batuziho bamwe nyine muri twebwe navuga ko badusabye ko hasi ibyo ariko harimo no kuba n'imirimo ihari niba tuvuga gushaka umugore kugira gute bisaba no kuba ufite umurimo witaho ufite inshingano zo gukora ako kazi none izo ukazazana n'inshingano zo gushaka uwo mugore wenda hanyuma igeno soza mpamvu mugenzi wanjye umwanya nakubwiye ko igeno ubundi ikintu cya mbere ni uko rero ifitiye abantu muri rusange akamaro niba warahamagariwe kuba umupadiri warahamagariwe kuba umusirikare byose ni igeno ni ibintu ukora kugira ngo sosiyete muri make ibe nziza nta geno ryo mu kintu kibiri hari rero urubyiruko nababwira muharanire kugeza ku byiza natwe ubu turi mu geno ryacu ubu ni ubutumwa turi gutanga ducishije hano ntituragera kure ariko wenda nibyo n'ujya mu nshingano naba umugabo nkashaka umugore nshobora gufata uno mwanya nkagira inama abantu bose muri rusange bikanyinjiriza nkatunga umuryango nshobora kuba padiri nkagira inama abantu byose bikagenda neza gutyo wenda sirasi yamfasha
ariko nge nuko mbyumba ku giti cyanje ije none ni muri ubwo buryo yakubaje wenda ni muri singo nako yego nicyo nabajije ku muhamagaro umuhamagaro nyine ubwo nyina ari nyisobanura ibigendana no muhamagaro umuhamagaro ubundi akenshi umumenya wa wicayemo urugero ari umuntu uzashaka umugore muri singo cyangwa umuziye kuri imana nge ngomba gushaka umugore impamvu yagushaka kuri ngingo cyane niko nari nabajije urubaje mu singo no ariko ntacyo ubu ndacyari singo ariko mu mutwe no mu bitekerezo byo kuba umugabo ku giti cyanye n'igeno ryanjye ngomba kuba umugabo kabisa ufite umuryango mwiza nanjye nka imana nka twororoke tugwize so kugwiza rero abo bantu bari muri ibyo bintu byose abwo no kugwiza umuryango mwiza tugafatira urugero kuri abo babyeyi tukagenda twumva inama cyane cyane nyine umuntu azamenya ariko yabigezemo kubimenya ni ugutuza akagenda muri uwo murongo mwiza rwose niryo geno ukabisabira kuko nanjye mu byo nsabira gushaka umugore mwiza tugendana neza nabyo birimo iryo niryo geno ryanjye wenda Silas nawe dusoza yatubwira igihe umuvandimwe Joseph arakoze ntabwo nza kuza kwinjira cyane mu muhamagaro wanjye ngo ni uwuhe uwo nyagasana nshakaho azamamagara igihe cyabyo cyageze ubwo banyine matwi barumva yego wewe nshaka kujya ngo ugushe mu gushaka cyangwa se mu kwiyegurira imana sibyo hari umusasiri duti twaganiriye ambwira ijambo ryiza imana ikomeze umufashe arware ubukira ni padiri Rwasa Crisante wahoze ari padiri mukuru wacu twize nigeze kugira amahirwe kuganira nawe umwanya munini arambwira ngo nyagasani nago buri musore wese yamuhamagarira kuba uwihaye imana cyangwa se kuba umupadiri ariko ushobora gutangira kuba kwitegura kuvamo umusore mwiza uzagira urugo rwiza rukazabyara uwihaye imana ibyo rero nibyo duharanira mu buzima bwacu bwa buri munsi kuko mu rukundo turujyamo tugakundana nyagasani akatuyobora muri urwo rukundo hari igihe wowe uba ufite umufiance nyirango akenshi mutiye dukunda no kujya wenda no mu biganiro nako ukabona nk'umwihaye imana akubwiye ati njyewe numvaga ngeze kuri estendi yo kuvuga ngo ngiye kubana n'umukobwa twakora iki twakundanaga ukumva uwihaye imana w'umubikira akubwiye ati njyewe nari mfite umusore twakora iki twakundanaga ariko nyagasani yansanze muri rwa rugendo arampamagara angira uwo ashaka ko mbawe nakurambiye rero buraye ushobora no kuva naha ngaha rwose kwa nyagasani aguhamagare kwiyegura imana nga ba Pawulo ukajya kugeza evangeli ku isi yose sibyo uyu munsi rero icyo nsaba ubwo wowe umuhamagaro wari wose nyagasani yagusangamo agusange witeguye sibyo nimba ushaka gukura muri bo basore beza nagukuremo aza kugira n'umupapa mwiza ugira urugo rwiza ibyo byose ni nabyo dusenga kandi mu masengesho yose tunasenga tunasabira zango zifite umwiryane na zango nziza kugira ngo nyagasani akomeze azihe imbaraga kuko usanga zango nziza z'abakristo arizo seki bashaka kugira ngo yinjiremo iyo asenye urugo rwiza babandi batangira kuvuga ngo ngo kwa runaka no kwa runaka ntibabonye ko nabo batandukanye ngo ubusa ubwo ngo umbwire icyo usenga nyagasani rero icyo tumusaba uyu munsi nakomeze gufasha zango nziza sibyo azimbaraga zikomeze kuba inuza indorerwamo nziza hari ibiganiro bibiri nshaka kugarukaho hari ikiganiro kimwe kiri ku muyoboro wa YouTube ya paruwasi ya Gikondo paruwasi Vincent Paroti Gikondo kivuga ku muhamagaro kiriho nyirango abadukurikiye nacyo bakireba hakaba n'ikiganiro cyiza umuvandimwe Bwana Murenzi yakoze nacyo yareba bagikurikira kuko ni ikiganiro kirimo umuryango mwiza yagiye agaruka ku ndangagaciro ziranga urugo rwiza urumva avuga hari ibintu bitatu yagiye agaruka ku buryo byinjira neza urumva mu muryango uyu munsi Imana ishaka wo muri iyi minsi nabyo rero bitwinjiza muri ya ngingo ari waduhaye nimba uri umusore mwiza nimba uri umusore wo hanze mwiza gerageza kwisanisha urumva nabo gukurikira bose babe abantu beza mu buryo bwose bwiza murakoze kandi murakaramba bavandimwe ubwo bivuze ko muri mwese na
nta cyo kunywa nta muri imeshi nta kintu twakwitegura nabivuze nyagasani niwe utora mu gihe yishakiye na wanga ibyiza ahubwo bongo ngo nuko wenda abibura muri rero muko utegereza mu byiza nyagasani bari kuduha tuzirikana ko nawa mukurikiye ngo uzikorera amaboko sibyo ko nawe arabivuga mu kumumenya no kumukurikira twizera ko ibyiza yatugeneye ejo isaha n'isaha byanasohoka wa mungano ugasanga invitation ndayisohoye ugasanga ndabatumiye ni nkuko tunakomeza gushimira muri uno mwanya abavandimwe Eric na Yves badufasha mu gufata amashusho aca kuri channel ya Paruwasi ya Gikondo nkuko bikora n'umwuga sibyo nabwo n'umuhamagaro nibyo bakora gutagatifuza abakurikije no muyoboro wa YouTube ya Paruwasi ya Gikondo yego nayo mpamvu nsaba ngo abavandimwe bafite ubushobozi bafite n'icyo bafasha uyu muyoboro wa Paruwasi ya Gikondo babikora bakagira icyo bibintu bisaba ubushobozi icyo bashobaye cyose bagikora ya murakoze murakoze cyane ku bitekerezo byiza muduhaye muhaye urubyiruko muri rusange tukiraho ngaho dusoza inama mwaha hari urundi rubyiruko ruri hanze abo twita abantu bo ku muhanda nabo no rubyiruko bari kubyiruka nibo mbaraga z'ejo hazaza twe tuzigize abaturi gusoza dusoza nihe nama mwagira urwo rubyiruko ndetse n'urubyiruko muri rusange inama mwabagira murakoze hari cyo nigeze kuvugaho ko umwana akurira mu muryango kandi nabo bajene bose babari mu muryango kugira ngo umwana ave mu muryango ajye hanze mu muryango ajye mu muhanda aho turi kuvuga hari impamvu nyinshi zibitera hari impamvu z'indane mu miryango hakabamo n'ibibazo by'abantu bwabo bo kutumva reka ngaruka kuri ibyo ngibyo bibiri byonyine kugira ngo tunagana ku musozo ni ukuvuga ngo umwana ukuriye mu muryango wa mungani barabarwana najya aryama ngo asinzire aba yumva uburuhukiro bwiwe arajya kuryama mu muhanda none nawe w'umusore nawe w'umujene udakurikira za ndangagaciro zimwe twavuze z'umwana wa kiliziya z'umwana w'igihugu uzujuje sibyo nawe yisanga yaguye mu muhanda kuko era kutumva rero usanga bwa buryohe yayamaje kubutakaza muri we akamera nk'umuntu wihebye akumva aho handi mu muhanda niho azakura iki ubuhungiro bavandimwe rero mwe mudukurikira uyu munsi rubyiruko mugerageze kugira indangagaciro zikuranga ziba indangagaciro za kiliziya ndetse n'indangagaciro z'umuryango nyirizina burya umwana wese mu muryango agomba guhanwa kuguhanwa si ukumve ko ngo babyeyi barakwanga hoya ariko nuhana nawe nabanza amenye ngo ese arahana ate ijambo ry'Imana aho ritubwira ati ngo numuganiriza akanga uzamushyikirize undi muvandimwe nibanga ukomeze paka ugeze hehe ku itorero sibyo numva rero ariko twabigenza tunashishikariza abana bari mu muhanda nibihangane begere ababyeyi hari ababyeyi bemeye kwitangira igihugu barerera igihugu harimo ababyeyi barerera kiliziya urerera kiliziya barerera n'igihugu sanga ababyeyi ubegere nimba hari icyizere gike wifitemo cy'ubuzima nyagasana azagufasha azakuyobora hari abavandimwe bahora ku maparuwasi cyangwa se no ku nsengero babiteguye kwakira abo bana abo bana nibegere iyo miryango ikora ku maparuwasi sibyo ibafashe sibyo ibigishe ibakangurire sibyo ko kujya mu muhanda uri guteza ikibazo igihugu kandi nawe ubwawe witeza iki ikibazo murakoze ndumva araho nasoreza murakoze Irene nagira icyo wabwira abo bana ndetse n'umuryango muri rusange ko twabonye ko uburere buturuka mu muryango njyewe reka mbanze ngire inama urubyiruko nk'uko twagiye tubigarukaho ko kuva kare ko urubyiruko impamvu rujya muri biriya byose ari ukubura imirimo ari kubura amafaranga n'ubushobozi ariko nk'uko tubisanga muri Bibiliya wenda uko babisoma cyangwa n'ahandi babyumva abantu bari begereye Imana mu minsi izaza twumva y'imperuka cyangwa iki abakristu bazaba bameze neza nyine ntabyo ibibazo byose byo gupanika bumva ko ibintu byabarangiriyeho kuri twebwe ntago twe tubifite hanyuma ku bana baba mu mihanda
bani ikibazo cyihariye kiba kituruka mu miryango nabo sibo bari ni case iri hejuru ahubwo ngiye cyo nasaba abadukurikiye haba abakristo haba paruwasi kuko nibo bantu bacu cyane ndetse n'igihugu muri rusange bari abana twe tugomba kubegera ngo ari abana bagomba kwegera paruwasi cyangwa kujya he aho ntago bahazi ahubwo twebwe tugira uruhare dutunga agatoki aho bari nabo ahubwo icyo twabasaba wenda ni ukutwumvira bakaza mu nzira nzima bakagendera mu murongo mwiza ndumva ari ibyo komeje kubashimira mwese mwadukurikiye ikiganiro cyari umujeni muri kiliziya no hanze ya kiliziya turabashimiye mwese mwadukurikiye dushimira ko mukomeza kudukurikira ku biganiro byacu chanoni paruwasi sevensa proti gikondo ukoreshe ya subscribe kugira ngo narayike na unasharinge ku bantu bose babasha kubona ibiganiro byacu murakoze cyane twongeye kubashimira mwebwe mwese mwakurikiye ikiganiro cyacu dukomeje kubifuriza ibyiza by'Imana tubasaba kurushaho kongera kwibuka gukora subscribe kugira ngo mujye mukomeza gukurikira ibiganiro byacu bya buri munsi Imana ibahe umugisha